Gorilla yabimburiye andi makipe kubona amanota 3 iha ikaze AS Muhanga mu cyiciro cya mbere. Gorilla yatsinze AS Muhanga ibitego 2-0 mu mukino wafunguye shampiyona y'u Rwanda 2025-2026 wabereye kuri Kigali Pele Stadium kuri wa gatanu. Uyu mukino watangiye ugenda gake bigaragara ko ari uwa mbere wa shampiyona koko. Mu minota 30 amakipe yombi yatangiye gusatirana ari nako agerageza uburyo bw'ibitego ariko abanyezamu bombi bakabyitwaramo neza. Bigeze ku minota 43 niyo nizeye Tresifore yazamukanye umupira yihuta cyane awucomekera Faurag Gideon. Niyakurikira neza umuzamu muhawe na Yogadi arawufata. Igice cya mbere cyarangiye amakipe yombi anganye gusa ku busa. AS Muhanga yatangiranye igice cya kabiri imbaraga zikomeye, niyo nizeye yakomeza gukina neza anahindura imipira myinshi ariko kuboneza mu izamu bikanga bikaba ikibazo. Gorilla yazamutse yihuta cyane, Masudi Narcisse ahindura umupira imbere y'izamu, Nduwimana Frank ukina n'umutwe atsinda igitego cya mbere ku minota 37. Gorilla yakomeje kugaragaza ko itsinda ariko bikomeza kwanga. Gorilla yakomeje kugaragaza akinda ya bukuru, bukeye yongeye kuzamukana umupira yihuta, Mudeyi Musa yacenza abinyuma asigarana umunyezamu atsinda igitego cya kabiri ku minota wa 84. Mu minota ya nyuma AS Muhanga yatangiye gusatira nyuma ishaka kwishyura ariko bibera ibamba. Umukino warangiye Gorilla yatsinze AS Muhanga ibitego 2 itangira shampiyona itsinda. Nyuma y'umukino umutoza wa Gorilla Kirasa Ale yavuze ko umukino wagenze neza ndetse yuko ngafite intego muri uyu mwaka wo gukora ibintu bikomeye. Ati umukino wagenze neza kuko ibitego 2 nataninjijwe ni ibintu byo gushimira. Uyu mwaka dufite intego yo kuzamura cyane imikinire ikaba myiza kuko twaguze abakinnyi 4 gusa tuzamura n'abana. Uko indi mikino ya shampiyona iteganyijwe kuri wa gatandatu tariki 16 Nzeri, Etincelle izakina na Gasogi United saa 9, Bugesera izakina na Gicumbi saa 9, Mukura izakina na Musanze saa 9, Polisi ikine na Rutsiro, Kiyovu izakina na Rayon Sport saa 12. Hanyuma ku cyumweru tariki ya 14 AS do Kigali izakina n'Amagaju.